kurusha niko nanjye ngenda nkubayisha nasanze aricyo bahanga icyo kugendera mu nzira zawe nkoresha ibyo ushaka gusa impa amahoro n'umunezero sinabasha kubaho ntakureba kujya kure yawe niko kuyoba ijambo ryawe riganje umutima wanjye n'intumwe we nkunda nkomere nkawe wahinduye ubuzima bwanjye bwose Yesu we uri mwiza cyane we wansanze uko niko wankunze ubu numva nisanze uri mwiza cyane we amaso yanjye yabonye ubwiza bwawe niyo ndirimbo yanjye uri mwiza Yesu we iyo ari we uvugishije amatwi yanjye numva nyuzwe iyo numbiriya uriho nyine numva ituze rinyuzuye wanyujuje n'urukundo rwawe igikome cyanjye kirasesekaye ijambo ryawe riganje umutima wanjye nta n'umwe wahinduye ubuzima bwanjye bwose Yesu we uri mwiza cyane we uko wansanze uko niko wankunze ubu numva nisanze uri mwiza cyane we amaso yanjye yabonye ubwiza bwawe niyo ndirimbo yanjye Yeah.